Yesu ashimwe. Haleluya. Mana we, katugire dutya. Mana warakoze. Haleluya. Shimiye Imana ko mbashije kuba hano hantu, ku bantu twazanye no kuri Pastor Joy barabizi neza cyane ko bitashobokaga ko mpaba, ariko ndashima Imana yuko nabishoboye. Iyi Mana, haleluya. Mu minota mfite indirimbo ebyiri. Iya mbere niba ariyo yayindi Joyce yaririmbye, Joy Bahiri. Iya kabiri nta wigeze ayiririmba, nayo ariko ndabikeka, ariko ntago ndi busaba abacuranzi. Ni ebyiri. Iya mbere nayitangiye iravuga ngo ndabyibagiwe. Uburetse guseka, na n'uyu munsi aracyarema. Nibyo? Ntimuyizi se? Nayishoje ndayirangije. Niyo Joy yaririmbye. Yego twagiye se. Nge ndashaka akantu gaheruka niko naririmbaga ngo na n'uyu munsi araranana. Bagenzi, iyo ndirimbo irabivuga ngo na n'uyu munsi aracyarema. Niyo naririmbaga ndayishoje. Iya kabiri nayishoje yongeye mu mpamashyi ndashoje kuririmba. Yesu abaho umugisha mwinshi cyane. Haleluya. Iya kabiri iravuga ngo mwabagore mwebirwa mu kugiye kuba ndende. Uzi igitero cyayo nshaka. Mwabagore ibindi bitari bujyeho ubyihorere. Yesu arabashoboza. Ebyiri ndazishoje. Haleluya. Haleluya. Uhoraho Nyiringabo Imana yacu, izina ryawe rishyirwe hejuru. Uri Imana yo kwiringirwa, urakomeye, urahambaye, uri nyiribihe, uri Imana. Twarakubonye, twarasomye ibyanditswe byera tubona ukora. Mana we, twarakubonye, twageze mu gihe cyacu turakubona. Mwami, twarakubonye, twakumvishije mu itangiriro urema, ariko no muri iki gihe turimo uracyarema. Uracyafata amagufwa ataratunganya ukayasubiranya. Mwami, n'uyu munsi uracyarema. Haleluya. Uracyafata abantu batawe ukabagarura. Mwami, n'uyu munsi uracyarema. Haleluya. Mana, n'uyu munsi uracyarema. Uracyarema ibidashoboka bidafatika ukabigira ibifatika. Nyiringabo Mana, n'uyu munsi uracyarema. Amajwi yacu aravuga gukomera kwawe Nyiringabo. Uyu mugoroba turi mu gitaramo cyo kugushima. Impamvu tugushima, amaso yacu yabonye imirimo yawe. Impamvu tugushima, ibiganza byacu byasingiriye ku mirimo yawe. Mwami, impamvu tugushima, twarakwiboneye n'amaso yawe. Warahabaye Data, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Tugukomeye amashyi. Haleluya. Yesu nashimwe. Nanjye mfite ishimwe rireshya n'indirimbo ndirimbye. Umunsi w'ejo nari ndi mu bihe bitanyoroheye. Nageze mu bihe mbona birakomeye, mbona birakakaye. Yesu ashimwe. Mbona umuganga agize matya yigiyeyo, mpagaze nanjye ndeba, ndasenga Imana, mbona ibintu birakomeye.
ariko dufite Imana. Ntago nshaka kubagira nka wa muntu ngo nuko ngo bakatuzingazinga ngo bakagira, ariko ntago mfite umwanya wo kuvuga ubuhamya. Ariko muri icyo gihe narebye hejuru, umuganga arimo avuga ati ahangaha haba mu rupfu ariko ntakunde. Hanyuma mbwira Yesu, ndambwira nti Yesu, nibuka ngo igihe Daniel yasengaga ngo ibisubizo bye ngo bigafatwa, umugabo witwa Mikayire ngo agatabara. Ndavuga nti Yesu, Mikayire, hari umuntu nahoze mbwira, ntimuzi ko noneho nasenze nkahamagara marayika Mikayire, ntajyaga muhamagara. Ndavuga nti Yesu we, ndashaka wa mugabo witwa Mikayire. Mikayire ahantu uri, Mikayire nzi ko ari wowe ujya ku rugamba ugahita winjira mu ntambara ukayinesha. Ahangaha, aha ni wowe mpamagaye muri uru rugamba, rwinjiremo Mikayire. Nkongera nkavuga nti Mikayire, injiramo. Yesu, unyohereza Mikayire hano. Nabonye Mikayire yarinjiye, ibyari byananiranye birakoreka. Ndavuga ngo amen. Haleluya, yo haleluya. Munyemerere dusome ijambo ry'Imana we. Dufite umugoroba wo guhimbaza, wo kuramya, wo gushima. Ariko igihe kizagera ryari ngo dutarame guhera mu gitondo tutarimo kureba ku masaha? Yesu nashima. Mana we, ngira ngo nimpaka tugeze mu ijuru, kuko amasaha tuyahoraho. Ariko birakwiriye ko dutaramira Imana. Ndashaka umuntu usoma yihuta, undusha gusoma akiruka cyane, kugira ngo nkoreshe iyi minota hanyuma dusenge. Haleluya. Umuntu wiruka cyane, nangirira atyo umuntu usoma akiruka cyane. Imana ikomere umugisha. Tujye mu Ngoma za mbere ibice 16, maze usome wiruka cyane. Ingoma za mbere ibice 16 nsomere. Imana iguha umugisha. Ndabona batarakugeraho, reka nkwigerereho njyewe ngira ngo akira. Yesu ashimwe. 25 manuke hepfo. Bere kuri 25. Bere ku murongo wa mbere 25. Usoma mu izina rya Yesu. Bere ku murongo wa 25. Nuko haravuze ngo nuko Uwiteka, kuko Uwiteka akomeye, akwiriye gusingizwa cyane, kandi ateye ubwoba, arusha imana zose. Murongo wa 26. Kuko imana z'abanyamahanga zose ari ibigirwamana, ariko Uwiteka niwe waremye ijuru. Icyubahiro n'igitinyiro kuri we, imbaraga n'ibyishimo biriwe. Mwa miryango y'amahanga. Burekeye aho ngaho, subirayo. Noneho wanaciyemo, sibyo? Noneho tuvuduke. Yego, twagiye. 25 aravuze ngo kuko Uwiteka akomeye, ari we akwiriye gusingizwa cyane, kandi ateye ubwoba arusha imana zose. Kuko imana z'abanyamahanga zose ari ibigirwamana. Imana z'abanyamahanga zose ni ibigirwamana, ariko Uwiteka niwe waremye ijuru. Icyubahiro n'igitinyiro biri kuri we, imbaraga n'ibyishimo biriwe. Zaburi y'107. Ndebera Zaburi y'107. Duhere ku murongo wa mbere. Aravuze ngo Zaburi 104 guherera ku murongo wa mbere. Aravuze ngo nimushime Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Abacunguwe n'Uwiteka bavuge batyo, abo yacunguye akabakura mu kuboko k'umwanzi. 3. akabataru. Subirayo urakoze cyane. Subirayo. Aravuze ngo nimushime Uwiteka yuko ari mwiza. Dushimire Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Abacunguwe n'Uwiteka bavuge batyo. Abacunguwe n'Uwiteka bavuge batyo.
bavuge batyo ego aba yacunguye akabakura mu kuboko k'umwanzi. Imana iguha umugisha we. Burekeye aho ngaho, muzi impamvu nihuta ni ukubera ko amasaha yagiye, ariko ijambo rito ku munyabwenge rirahagije. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Uyu munsi twahujwe hano no gushimira Imana. Imana ishimwe yuko hari ibintu yakoze. Haleluya. Yavuze ngo mushimire Uwiteka kuko arakomeye kandi ateye ubwoba. Yesu ashimwe. Haleluya. Hanyuma akantu nshaka kuvuga muri iyi mirongo twasomye twiruka ngo ni ibyishimo biri hehe? Ibyishimo birahagana he? Haleluya. Haleluya. Hanyuma twiruke mu mirongo nsomye ngo bavuge batyo. Haleluya. Aba yakuye mu kuboko k'umwanzi bagire bate? Abo nabo bamushime kuko imbabazi ze zihoraho iteka. Uyu mugoroba turi hano gushimira Imana. Turatanga itangazo. Haleluya. Turatangariza isi n'ijuru yuko twateranijwe no gushimira Imana kubw'imirimo n'ibitangaza yadukoreye. Imana yacu yagize neza. Haleluya. Yesu nashimwe. Imana yarakoze mwa bagore mwe b'u Rwanda. Mwarakoze kurira nanagakira n'umwana agakira. Mwarakoze kurira. Haleluya. Mwabarinzi ku nkike mwe abari mu Rwanda n'abari mu mahanga. Mwarakoze kurira. Haleluya. Uyu mugoroba tukaba tutifashe ku matama ahubwo turambura ibiganza dushimira Imana. Mwarakoze guhamagara. Haleluya. Umwana wa Yvette uyu munsi akaba ashobora guhagarara akagenda. Yo dufite Imana. Haleluya. Nyemerera mbabwire ngo dufite Imana. Twarayibonye tuyibonesha amaso. Haleluya. Haleluya. Twiboneye Imana ikora. Niba hano hari umuntu Imana yakuye mu kuboko k'umwanzi nagira atya. Yo. Haleluya. Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwiye ngo ni ibyishimo biri hehe? Haleluya. Abo nibavuge batyo bahimbaza Imana bashimira iyo Mana. Ndagira ngo uyu munsi amagambo yacu turi buyazamure, amajwi yacu azamuke, dushimire Imana yakoze ibikomeye. Duhagarare imbere y'Imana tuyiramburire ibiganza. Ongera unsomere. Ni hahandi nshaka ko dusoma. Haleluya. Muri Zaburi. Yego. Aravuze ngo nimushime Uwiteka. Mushime Uwiteka yuko ari mwiza. Gusa Uwiteka ni mwiza buretse gato. Haleluya. Ayiwe Mana we, mbariza mugenzi wawe utakubera mwiza wabigenje ute? Oya nukuri. Umwami wanjye uyu mugabo ukomeye ajya kubera mwiza watanze iki? Haleluya. Haleluya. Ariko uyu mwami ko ari mwiza ajya kubera mwiza wakoze iki? Dusome. Aravuze ngo nimushime Uwiteka yuko ari mwiza. Yuko ari mwiza. Kuko imbabazi ze zihoraho iteka. Kuko imbabazi ze zihoraho iteka. Abacunguwe n'Uwiteka bavuge batyo. Abacunguwe n'Uwiteka bahereko bavuge batyo yuko imbabazi ze zihoraho iteka. Haleluya. Haleluya. Abakobwa ba Yesu. Haleluya. Abakobwa beza b'umwami. Haleluya. Abaje guteranira guhimbaza Imana no kuyishimira. Haleluya. Abo yagiriye neza. Haleluya. Abo yakoreye ibikomeye. Haleluya. Abayibonesheje amaso. Haleluya. Abo yakuye mu rwobo. Haleluya. Abo yakirije abana. Haleluya. Abo yahaye ibyo bayisabye. Haleluya. Abo yatabaye. Haleluya. Abayiboneye. Haleluya. Abo yakoreye ibikomeye nimuvuge mutyo. Dukomere uyu mwami amashyi cyane. Yesu ashimwe. Hari umuntu hano wari wasaba Imana ntimuhe? Tuvugisha ukuri, sibyo? Hari ikintu wazanye imbere y'Imana kikaba kimaze umwaka umwe, 2, 3, 5 ukaba warakizanye Imana itaragikora. Barahari. Ushobora kwanga kumanika
ngo batavuga ngo wavuze yuko idakora kandi bavugiye hano kwikora, sibyo? Ariko barahari. Yesu ashimwe. Ndagutangariza itangazo nk'uha inkuru nziza. Imana yacu ntabwo yizindura nk'uko umwana w'umuntu azinduka. Imana yacu ntabwo tuyituma nk'uko dutuma abana twibyariye dukuye mu nda. Imana yacu mu gihe gikwiriye, haleluya, mu isaha ikwiriye, ku munota yahisemo. Yesu nashimwe cyane. Nashimiye Imana numvishije ubuhamya bw'uyu mubyeyi, haleluya, ngo yageze igihe ngo abwira umuntu umwegereye ngo ayo marira yapfushije ubusa. Hari umuntu wari uhari akabyumva nkanjye, aravuga ngo ayo marira yapfushije ubusa, ngo yari yahise yumva ijwi rivugira muri we ngo azamusubize aho Imana yamumubwiriye. Reka nkubwire, iryo jambo ryagiye kuza muri we azengurutse ahantu ku musozi. Hari umuntu turi kumwe, hari ubwo yayihaye iminsi 2 simbizi ntabwo twari kumwe, hari ubwo yayihaye ukwezi, hari ubwo yasenze amasengesho y'iminsi n'ay'igihe akabona ntago bikoreka, haleluya. Hari igihe yatekereje ko bitazakunda, ariko nagira ngo nkubwire inkuru nziza, aho ubwenge bwawe burangiriye, aho imbaraga zishiriye, aho ubuhanga budakora, aho abaganga bitemera, aho so wanyu atabikoze, aho murumuna wawe atahageze, yo tuvuge ngo amina cyane, aho atahabaye. Mwabagore mwebirwa, murashaka kuyigira ndende kandi nge nyifite kwa kundi. Mwabagore mwebu, yes, twayishoje, haleluya. Ntabwo dushobozwa mu bwenge bwacu. Umwanditsi yaravuze ngo bamwe biringira amagare ngo ndetse abandi bakiringira amafarashi. Arangije aravuga ngo ariko ngeweho, haleluya, ibyo byuzuza uri umukirisitu kandi usoma Bibiliya. Yaravuze ngo ariko ngeweho, ongeraho iryo jambo mukozi w'Imana, aravuga ngo ariko ngeweho niringira Uwiteka Imana yanjye, haleluya. Igihe abandi biringira amagare n'amafarashi, igihe abandi biringira ubuhinde, Yesu we, yo ntago bantumiye gutanga ubuhamya. Umunsi umwe umutima warandiye, nkajya mvuga n'ibi bibazo mfite, ubu iyo nza gushobora ubuhinde, bino bibazo mfite ariko nshoboye ubuhinde, naba ngenda nkavuga n'Imana we, none se ngiye ubuhinde nabugezwaho n'iki? Noneho ubwo rero Mana ndabiguhariye, ariko urumva nabimuhariraga, ariko harimo noneho nkavuga ariko nk'Imana impaye umuhinde we. Umunsi umwe irabadukana ibazana hano, harya hitwa he? Hitwa Prefame. Ibazana Prefame abahinde. Nagiye ntakoze ibirenge hasi, njya kureba abahinde ariko nkunda Yesu. Ako mwaretse mbwirira mugenzi wawe uburyo umukunda basi. Ndavuga uburyo ukunda Yesu, apana uburyo ukunda uwo. Umwami Yesu ko ari mwiza, ko ajya akorera mu gihe yashakiye, haleluya. Dore uyu munsi nateyemo agakweto kigiyeho hejuru, mwandebye. Ubundi njya nambara kamambiri ziherekejanyije na kamambiri kubera ikibazo, haleluya. Nabwo muri kamambiri nkabanza gukoramo ngo numve ko kanepa, mbese kadakomeyemo imbere, kugira ariko sigaye nteramo nakigiye, ntago se nkateramo di, kuko Yesu yarahahingutse. Ahahinguka nta muhinde wabigizemo uruhare, araza gusa, haleluya. Yewe ya minota yanjye nuko nashakaga ngo mbabwire ngo dushimire Uwiteka kuko ari mwiza. Yesu nashimwe cyane. Dusubire muri cya cyanditswe cyo mu Ngoma, ngirira vuba kandi ngiye gusoza. Tugiye guhaguruka, ndumva nifuza ko tugiye guhaguruka, ko twaje gushima Imana muri kino giterane. Twaje kugira gute? Twaje gushima Imana. Nsomera, ongera usomera. Aravuze ngo kuko Uwiteka akomeye, ariko Mana, yego kuko Uwiteka akomeye, kuko Uwiteka akomeye,
akwiriye gusingizwa cyane. Umva nukuri kuko Uwiteka akomeye, uwo twabonye akorera Karo twamuhamagaye. Yesu ashi mama Karo igo sibyo, twabonye akorera mama Karo kuko Uwiteka akomeye, twabonye akorera Nana kuko Uwiteka akomeye, twabonye akorera Yvette. Nabo bonyine mbashije kuvuga, ariko twabonye akora byinshi. Komeza usome. Aravuze ngo kuko Uwiteka akomeye, yego, akwiriye gusingizwa cyane. Ako kantu kongereho mwigasigaye, akwiriye gusingizwa cyane, akwiriye gusingizwa cyane. Buretse ugihagaze aho ntiwongere kubura, ntiwongere gusigara. Mu nyumve bakundwa, ndagira ngo nkubwire inkuru. Wagize ngo uraho ngaho uyu munsi ku myaka ufite atari uko Uwiteka akomeye. Hallelujah. Uhari kubera atari uko Uwiteka akomeye. Mukozi w'Imana Mutamba, uri hano kuri iyi myaka ufite, aya masaha y'itariki, si uko Uwiteka akomeye. Hallelujah. Mama wacu, si uko Uwiteka akomeye, ntabwo akwiriye gusingizwa cyane. Mama Nganzo, si uko Uwiteka akomeye. Pastor Joyce, si uko Uwiteka akomeye. Uyu mugore yigeze kujya Faisal, ahamara iminsi arwara indwara, Uwiteka aramanuka arakomera, amukiza, abantu bareba, arahaguruka arabikora. Uwiteka arakomeye, akwiriye gusingizwa cyane. Ako kantu ntukibagirwe, akwiriye gusingizwa cyane. Aravuze ngo kuko Uwiteka akomeye, akwiriye gusingizwa cyane, akwiriye gusingizwa cyane, kandi ateye ubwoba. Mana yanjye we, arusha imana zose. Vuga ngo amina. Kandi ateye ubwoba arusha zamani wanyu basengaga, kandi ateye ubwoba aruta zanyabingi zari zaragukurikiranye, kandi ateye ubwoba aruta bya bigirwamana byari iwanyu, kandi ateye ubwoba aruta bya bindi bari baragutongereyeho, kandi ateye ubwoba aruta za nzira wari waranyuzemo, kandi ateye ubwoba aruta bya bindi byose. Kubw'iyo mpamvu akwiriye gusingizwa cyane. Hallelujah. Uyu mugoroba twaje kubwira Imana ngo nishimwe, yicarire. Twaje haguruka, haguruka tujyane, haguruka tujyane. Hallelujah. Tuzamukane. Hallelujah. Hallelujah. Umva amagambo ngiye kukubwira uyu mugoroba. Ijambo rya mbere nuko gusenga kwawe utaguherekeresha amarangamutima yawe menshi. Hari umuntu unyumvishije, nusenga wishaka kunyuza Imana yawe mu marangamutima yawe, senga nurangiza uyitegereze, kuko arakomeye cyane, aruta imana z'abanyamahanga. Hallelujah. Yesu nashimwe. Ikindi cya kabiri, nusenga izere ko Imana wahamagaye ihari. Hallelujah. Hallelujah. Hanyuma icya gatatu, niwumva bishaka kunanirana, jya ukurura ubuhamya bw'ibyo yakoze, nurangiza ubwishingikirizemo, ubwiye Satani uti yakoze biriya, ni nayo izakora biriya, iyo anyujije hariya ni nayo izangeza hariya. Hagira umuntu mvugira ngo amina. Hagira umuntu uzamuka avuge ngo amina. Hagira uzamuka avuge ngo amina. Hagira uwo tujyana avuge ngo amina. Nihagira umfasha tuvuge ngo amina. Tuzamuka tuvuge ngo amina. Ongera ijwi ryawe uvuge ngo amina. Komeza uvuge ngo amina. Zamura ijwi ryawe dushimira Imana. Ndakwinginze, rambura ibiganza byawe, tugiye gufatanya gushima Imana. Hallelujah. Dore uburyo tugiye gushimira Imana. Imana yagukore, Imana yankoreye, iyo niyo tugiye gushimira. Imana yahabaye, Imana yatabaye, iyo niyo tugiye gushimira. Oh hallelujah. Kuko yarakoze cyane, yatugiriye neza cyane. Oh ribo shaka ya masandaya. Ndagira ngo uzamure ijwi ryawe ubwira Imana ngo warakoze, warakoze kubw'uyu mwene data, uwo wibuka izina mu barinzi, uwo utibuka izina, uwo wabonye ahangaha uzi. Imana yaramukoreye, kuba hari nuko yamukoreye. Zamura ijwi ryawe uyibwire ngo ndagushimira yuko wakoreye Yvette. Zamura ijwi ryawe uyibwire
zamura ijwi ryawe uyibwire ngo warakoze ku bwa Yvette, warakoze ku bw'uwo mwana. Mwami turagushima, iki ni igitaramo cy'amashimwe duciye bugufi imbere yawe. Mana yeru wera nyiringabo, turi imbere yawe abakobwa bawe, abarinzi ku nkike ndetse nabo tutari dusanganywe muri urwo rugamba. Mwami nabo bafite urundi barwana mu izina rya Yesu. Mana turagushimiye muri iki gitaramo cy'amashimwe, tuzamuye ibiganza, turazamura imitima yacu. Turagushimiye Mana, turagushimiye ku bwa Yvette mwa, turagushimiye ku bw'uriya mwana, ntago ari uwo gusa mwa, turagushimiye ku bw'umwana twatangiriyeho baduhaye ubuhamya. Mwami turagushimiye ku bwe, Mwami turagushimiye Mana, turagushimiye ku bw'umwana wa Nana, turagushimiye ku bwa Nana, turagushimiye ku bwa benshi mu izina rya Yesu Kristo. Mwami turagushimiye, tujya dusengera abana tugasabira abakiri mu nda, turagushimiye ku bwabo twasengeye bari mu nda bakavuka. Mwami tujya dusengera abana tugasabira abatarashaka, tukabashyira mu biganza byawe. Turagushimye umusaruro Mwami twagize wabamaze gushaka. Mwami turagushimiye, amajwi yacu turayazamuye. Mana turagushimiye, abo duteranye hano turagushimiye, abari online turagushimiye. Mwami Mana nyiringabo, amajwi yacu azamuye amashimwe, turavuze ngo warakoze. Ijambo ryawe riravuze ngo dukwiriye kugushimira cyane, dukwiriye kuguhimbaza cyane. Mwami Mana urakomeye, urakomeye, uturutira ibigirwamana, uturutira imana twasenze, uturutira izo basogokuruza basenze. Watubereye Imana, watubereye ubuhungiro, watubereye ubutabazi, watubereye imbaraga. Yo ribo shaka ya masandaya rimo seteke, urambuye ibiganza byawe mu kirere. Oh hallelujah. Iki gihe iri jambo ry'Imana nasomye mu ngoma za mbere, iki ni igihe isanduku y'isezerano yari imaze kugarurwa hano, batangira gushimira Imana. Nagira ngo mbabwire kuba turi hano twazanye amashimwe, tutazanywe no gusaba gusa. Abantu benshi baboneka imbere y'Imana berekana ibibazo n'ibindi bibazo, ariko uyu mugoroba twaje kubwira Imana ngo warakoze. Nubwo hari ikindi kibazo ufite, ariko uyu munsi nyemerera tubwire Imana ngo warakoze. Ndagira ngo wibutse Imana ibyo imaze gukora. Imana niyitegereza ishimwe ry'umutima wawe. Nagira ngo nguhe inkuru nziza yuko igiye gukora ibyo utayibwiye, igiye kubyinjiramo, kubera ko ibyo yagukoreye uyishimye. Mwami mu izina rya Yesu Kristo turacyakomeje kugushima, turacyakomeje kuvuga izina ryawe. Nushimwe, nushyirwe hejuru, uri uwo gupfukamirwa mu izina rya Yesu Kristo. Duciye bugufi imbere yawe wa Mana we, mu izina rya Yesu tuzamuye icyubahiro kuko waremye ijuru n'isi. Mwami Mana nyiringabo, imbaraga zawe zirahambaye, imbabazi zawe zirahambaye, urukundo rwawe rurahambaye, ineza yawe irahambaye. Mwami tukuramburiye ibiganza, Mwami tukuramburiye ibiganza, imitima yacu irazamutse. Oh hallelujah. Mana we, reka tuzamura amajwi yacu dushimira Imana kubw'igihugu cyacu, tuzamura amajwi yacu dushimira Imana kubw'itorero, tuzamura amajwi yacu dushimira Imana kubw'abana bose dusengera. Mwami turagushimiye kubw'iki gihugu, turagushima Mwami Mana nyiringabo, wabanye natwe iyo dusengeye igihugu uramanuka, wabanye natwe iyo dusengeye itorero uramanuka, wabanye natwe dusengera abantu ukamanuka, dusengera ababyeyi ukamanuka. Mwami Mana turagushimiye, imitima yacu irazamukiye imbere yawe. Niwakira amashimwe Mwami, niwakira amashimwe. Oh hallelujah. Mwami Mana nyiringabo, uyu mugoroba ijambo ryawe riratubwira ngo ujye utura mu mashimwe y'abana bawe. Abakobwa n'abahungu turi imbere yawe mwa, abasore n'inkumi Mwami Mana imbere yawe. Nukuri imitima yacu iravuga ngo warakoze,
niwakira ayo mashimwe mwami ducishijwe bugufi. Ribosheke, reka nsaba umuntu wese uvuge ngo akira ayo mashimwe. Zamura ijwi ryawe ubwira Imana ngo akira ayo mashimwe, akira ayo mashimwe mwami. Hari ubwo tujya tuboneka imbere yawe tukarira, hari ibyo tugusaba tukaboroga tugusaba. Uyu munsi amarira yacu natemba mwami nayo kugushima, n'amarira y'ibyishimo, kubera ko ijambo ryawe ryatubwiye ngo urakomeye cyane, ibyishimo bibi wawe. Uyu munsi abarinzi turi imbere yawe, dufite ibyishimo by'ibyo wakoze, dufite ibyishimo by'ibyo uzakora. Twizeye ko ubwo wakoze ibi, ibyo twasomye byatwijeje ko hari ibyo wakora. Mana tugusenze turabibona, ubwo wakoze ibyo turebesha amaso mwami, n'ibisigaye uzabikora, n'ibiri imbere urabishoboye. Haleluya. Riboshekere mosa, oromoshika, ribosataka, riboshekere mosa, rimosataka ya mama shana. Ntago abantu bateranywa no gushima Imana, ntago abantu bateranywa no gushima Imana ngo basubireyo nk'uko baje. Ndagira ngo mbabwire ngo imbaraga z'Imana ziraha ahantu. Izeza umutima wawe, emerera Imana yawe, amaso yawe yerekeze muri cya kibazo kindi. We kwirirwa ugira icyo uvuga, nurangiza uvuge ngo ndagushimiye mwami. Erekeza amaso y'umutima hahantu, hahandi bidashoboka, ubwira Imana ngo ndagushimiye kubikora Mana. Twateranijwe no kuyishima, turagushimiye mwami, turagushimiye mwami, tugukomeye amashyi, tuguhaye icyubahiro n'ikuzo, tuguhaye impundu. Warakoze mwami. Haleluya. Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Ndashaka gusaba abantu bamwe munyemerere. Haleluya. Wemerera Imana kutaza imbere yayo kuyishima ngo usubireyo nk'uko yaje. Ntago wasubirayo. Niba umutima wawe wayishima, Imana irahari gukora, Imana irahari guhindura. Bishobora kuba bimaze umunsi cyangwa umwaka cyangwa imyaka, ariko emera iyo Mana itumye uhari. Njya nkunda kubwira abantu, njya nkunda kubabwira ngo niba ukiriho uracyari umukandida w'ibisubizo. Haleluya. Niba ureba ukiriho ukaba uhumeka uracyari umukandida w'ibisubizo. Reka nisabire, niba wenda iyo gahunda yari ihari ariko ndumva umwuka binyemeza kubikora. Niba wumva uri wa muntu wabonye abarinzi ukavuga uti ndabajoyininga, nanjye ndashaka kujya mu barinzi b'inkike, nungirira urye. Niba uhari ukavuga uti nanjye ndashaka gukora uwo murimo, haguruka, haguruka, haguruka gusa. Haleluya. Imana iguha umugisha. Haleluya. Amen, amen. Hari abantu bahari bandi, niba ari ababiri bonyine, hari abantu bashaka kujoyininga abarinzi b'inkike. Yesu nashimwe. Nge ntago mbandika gusa, ndashaka ko dufatanya tukabasengera. Haguruka, haguruka niba uhari, haguruka. Hari abantu bashaka kujoyininga abarinzi b'inkike, gira hano imbere di. Ntago ngiye kubandika, ababandika barahari. Muze kubanyandikira dushoje, tambuka wewe barimo bandika mfasha dusoze. Imana ibaha umugisha. Abarinzi twungutse, Imana ibaha umugisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Turamye Imana yacu tuvuge ngo haleluya. Gira gutya tuvuge ngo haleluya. Yo ndumva nshaka kurira, ariko ntacyo bitwaye, n'amarira y'ibyishimo, ariko nta nubwo ndi burira. Urakoze Mana kuko tumanarira. Amen, haleluya. Reka mbabwire mw'abakobwa beza b'Imana, mwe muhagaze imbere mujoyininga abarinzi b'inkike. Twabonye Imana ikora tutahuye, twabonye Imana ikora turimo kuvuganira hirya no hino, twabonye duhuza umutima mu gicuku. Yo haleluya. Twabonye duhuza umutima mu gicuku, tugasenga Imana igakora.
yose irahari ngo ihagararane namwe. Imana yo mu ijuru nibampera umugisha. Ndasaba abakobwa ba Kristo ngo muhaguruke twerekeze ibiganza kuri aba barinzi b'inkike bashyashya. Tugiye guhagararana. Mana uri mwiza, tugiye kubasengera. Ndashaka kubabwira ikintu gikomeye. Imana ikenera umuntu uhagarara ahantu twe ntabwo dushobora guteranya amagufwa. Ya magufwa batubwiye yaturaguritse ntabwo tubasha kuyateranya. Oya, ntabwo tujya tubibaje, ariko hari ikintu tujya tubaje. Ijambo ryayo riravuga ngo ninde wahagarara mu cyuho. Ikintu tujya tubasha duhagarara mu cyuho. Imana igahagarara mu ijuru ikareba ikavuga iti hari abantu banjye bari ku burinzi, hari abantu banjye barimo batakamba, hari abantu banjye barimo guhamagara. Tujya duhamagara Imana tukayibwira ngo Mana abagore bari kunda. Tujya tubwira Imana ngo inda zitwiswe. Tujya tubwira Imana ngo ikirurusoro. Tujya tubwira Imana, haleluya, Imana ikabarinda aho umwanzi yashakaga kubiba. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo kuko Uwiteka yadukuye mu maboko y'umwanzi wacu. Haleluya. Bakundwa, reka turambura ibiganza tugiye gusengera abakozi b'Imana. Ndabizi ko mwari abarinzi, mwari murinze mu ngo zanyu, mwari murinze mu nsengero, mwari murinze mu gihugu. Ongera ubu murinzi, duhagarare turinde abana tutazi amazina yabo, tutazamenya. Turinde abantu bazaba ba perezida, turinde abazaba ba pasiteri n'abazaba ba minisitiri tutazi. Rambura ibiganza dusengera aba bakobwa ba Yesu. Data mu izina rya Yesu, Uhoraho Nyiringabo Imana, turambuye ibiganza byacu turavuga ngo warakoze Mwami kubana n'abarinzi ku nkike. N'uyu munsi turamburiye ibiganza kuri aba bajoyininze Mana. Ahari hari abandi bari online Mwami, nabo barimo bajoyininga rino teraniro Mana, tuberekejeho ibiganza. Abari muri iri teraniro n'abari hirya no hino Mana, turabasengeye ubongerera imbaraga Mwami, ubashoboze Uwera wa Isiyoni. Aba bagore bitabye umuhamagaro wawe Mwami, urahamagaye baritaba Mwami, turabasengeye basukeho umwuka wawe, bagende be kunanirwa, biruke be gucogora, bambara imbaraga Mwami, bahagararira imiryango, bahagarare Mwami mu izina rya Yesu. Ntibazananirwe mu gicuku, ntibazananirwe ku manywa y'ihangu, ntibazananirwe Mwami. Mana yanjye, ijambo ryawe riratubwira ngo indimi zacu zirarema, rikanatubwira ngo ibyo tuzahambira bizahambirwa mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Mana, turarema ubuzima bushya mu kanwa k'abarinzi b'inkike. Turarema ubundi buzima, ubwo bazajya batura ibyo bazajya batura bibibyo, ubwo bazajya barema ibyo bazajya barema biremeke. Mwami, dusengeye aba barinzi baje nonaha, dusengeye n'abarinzi bari hirya no hino, dusengeye n'abarinzi bateraniye ahangaha Mwami. Tuzamuye amajwi yacu tuvuga ngo izina ryawe rishyirwe hejuru. Ubarinde imbaraga z'umwanzi zabananiza Mwami, ubatabare mu gihe baguhamagaye Mwami. Nyemerera nsengera iteraniro ryose Data mu izina rya Yesu, mpesheje umugisha iri teraniro. Amahoro yawe n'ubuntu bwawe biganze, ukuboko kwawe kwiza kube kuri buri muntu Mwami. Izina ryawe Mana yera rihamagarwe Mwami mu mitima yabo umunsi ku wundi. Bahore bambaye imbaraga zo kuguhamagara, bahore bambaye imbaraga zo kubona ubuntu bwawe. Urakoze Mwami Mana. Sengeye imiryango yabo, abana babo Mwami, mu izina rya Yesu Kristo. Mwami, twahurijwe hano kuri aba barinzi no gusengera abana Mwami. Iyo dusengera abana tuba dusengera igihugu cy'ejo, tuba dusengera iterero ry'ejo Mwami Mana Nyiringabo. N'uyu munsi tuzamuye amajwi yacu dusengeye abana, abakiri mu nda z'ababyeyi, abatari bagaragara. Mu izina rya Yesu tubashyize mu biganza byawe, uburinzi bwawe bubagote Mwami. Dusengeye abavutse, dusengeye inshuke, dusengeye abangavu n'ingimbi Mwami Mana. Duhesheje umugisha abasore n'inkumi mu izina rya Yesu Kristo. Abana tubashyize mu biganza byawe, abacu n'abandi Mwami b'iki gihugu ndetse n'abo mu bihugu hirya no hino mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mwami, tugukomeye amashyi. Amen. Amen. Bakundwa, Imana ibaha umugisha. Amen.
bagenzi mumpoberera aba bakobwa beza, munyakirira abo bakobwa beza mubahobere n'ukuri. Murakoze kujoyininga abarinzi b'inkike, ndabashimiye bakozi b'Imana. Yesu nashimwe cyane. Munyemerere dukomere Uwiteka amashyi. Akanya gato igihe Pastor Joy yagiye kugera hano nsoza, turagushimiye Mama Nganzo. Mumpera amashyi y'umukobwa wa Yesu. Rero akantu gato nashoje, buriya mu barinzi b'inkike habamo n'abandi bantu baba mu tumori. Utumori muratuzi? Igo ukagenda ukarungurukaho gato kisubirirayo, ugasiga umenya ibintu mugiye gusengera, hakagenda wowe bakazongera kubona nyuma y'icyumweru. Abantu bo mu tumori nabo mubaha amashyi kuko nabo barakora, nubwo badakunda kuvuga ariko barakora. Abantu baba mu tumori mubampera amashyi. Yesu nashimwe cyane.